Yego birashoboka kongera kubona abo twaburanye nabo birashoboka hari abana baburanye n'imiryango yabo ndetse n'ababyeyi babura abana babo mu gihe cya Jenoside yakorewe Abatutsi mu mwaka w'1994 ese imiryango yakongera igahura Cri du cœur d'une mère qui espère n'umuryango utegamiye kuri leta urabafasha mu kongera guhuza imiryango yatatanye nimudufashe kubashaka Muraho neza bakunzi bacu mukurikiye abacu SMS TV mugira amahoro y'Imana Nitwe Fitine Masumuta umukora bushake w'umuryango SMS nkaba n'umunyamabanga w'uwo muryango SMS mu magambo arambuye y'igifaransa ni cri du cœur d'une mère qui espère mu kinyarwanda tugenekereje ni ijwi ry'umubyeyi utihebye SMS ni umuryango utegamiye kuri leta ufite intego yo gushaka bari abana baburirengeye mu gihe cya Jenoside yakorewe Abatutsi mu Rwanda muri 1994 no kubafasha kubahuza n'imiryango yabo uyu munsi wa none rero tugiye kuganira n'umubyeyi witwa Mujawamariya Annonciata ushakisha umwana we baburanye mu gihe cya Jenoside yakorewe Abatutsi muri 1994 dukurikire ikiganiro cye Ni karibu Mujawamariya tuguhaye ikaze. Murakoze nitwa Mujawamariya Annonciata nkaba ntuye mu karere ka Gasabo umurenge wa Kinyinya akagari ka Gacuriro mu mudugudu wa Kabunda ya kabiri. Nkaba rero nshakisha umwana twaburanye mu gihe cya Jenoside yakorewe Abatutsi muri 1994 Uwo mwana akaba yitwa Bagirishya Credo. Wari ufite imyaka 14. Mu gihe cya Jenoside yakorewe Abatutsi mu 1994 nakoraga mu kigo cyatunganyaga amaraso cyitwaga Transfusion Sanguine cyakoreraga CHUK mu mujyi wa Kigali umugabo wanjye rero nawe yitwaga Byenda Deo hari agasirino bakundaga kumwita Bidas yakoraga ku Kacyiru mu kigo cy'imfubyi nacyo cya Croix Rouge igihe rero cyarageze habaho guhunga duhungira muri icyo kigo cy'imfubyi ku Kacyiru twahamaze iminsi nk'itatu ubwo abana banjye rero twari turi kumwe aribo bari batatu aribo Bagirishya Credo na Bagirishya Claudette na Bagirishya Liliane igihe rero cyarageze ntabwo twamaze iminsi myinshi baje kutujyana I Butare muri groupe scolaire niho batujyanye turi kumwe n'abo bana ba Croix Rouge b'imfubyi n'abandi bantu b'abaturage bo hafi aho ngaho naho tuhageze twahamaze igihe kitari kinini nyuma yaho Croix Rouge nyine twakomezanyije nayo batujya baduhungishiriza I Burundi I Bujumbura naho tuhamara iminsi mikeya nyuma yaho baje kudukomezanya urugendo turagenda tugera tujya Kongo tugeze Kongo icyo gihe hitwaga muri Zaire bahitaga muri Zaire yego rero batujyanye ahitwaga Katana muri Bukavu hanyuma mu Katana naho twahamaze igihe nacyo kitari kinini ariko kitari na gito cyane bamwe baza kutwimurira ahitwaga Imuresa Imuresa rero hari hariyo umwana umwe wanjye witwa Bagirishya Claudette Katana nasizeyo Bagirishya Credo na Bagirishya Liliane ariko nyuma twaje kongera kuba hamwe aho ngaho Imuresa
Muresaho ni hehe? Muresaho naho naho muri Bukavu. Naho twahamaze igihe kiringaniye baza kutujyana ahitwa Ibideka. Ibideka naho ni muri Bukavu. Ibudeka. Batujyanye icyo gihe rero turagenda tuba mu kigo cya Rise. Ni iki cyari kigo cy'abanyeshuri. Ubwo twari kumwe n'abo bana ari abana banjye ari n'abo bana bandi b'imfubyi naho turahaba. Igihe rero cyaje kugera hari abana bamwe bari bakuru b'abahungu baza kujya mu babohereza kuba mu nkambi. Hanyuma natwe ndetse tujyayo n'abana banjye naho turahaba igihe nacyo kitari gitoya. Iyihe nkambi? Mu nkambi yaho ngaho Ibideka. Igihe cyaje kuba rero cyaje kugera haba imvururu batubwira bati rero inkotanyi zageze aha ngaha twagiye kumva twumva amasasu araturaguritse niko guhunga. Icyo gihe hari muri 1997 1997 aho rero niho twatataniye mbura niho naburiye uwo mwana mbagirishya credo muri iyo nkambi ya Bideka. Muri iyo nkambi ya Bideka. Ubwo rero nuko twatatanye cyakora bashiki be bombi twari kumwe twarakomezanyije turagenda kiragira tugenda mu mashyamba rwose igihe kirekire. Twageze tuza kugera ahitwa Iburega. Iburega naho turahaba igihe nacyo kitari kinini. Tuza rero kuhava tugera ahitwa Zawarikare. Aho niho twabaye tuvayo dutahuka iwacu mu gihugu cy'u Rwanda. Ubwo rero umwana ntabwo narekeye aho yewe nkinari iyo ngiyo nakomeje kugenda mushakisha mbaza amakuru bambwira uwo bambwiye ngenda njyayo ariko ntaho sinamubashije kumubona igihe kigeze biba ngombwa ko dutaha. Tunatahutse rero ntabwo narekeye aho umwana nakomeje kumushakisha ndamushakisha ku ijwi ry'Amerika ngenda nkomeza nawe kubaririza amakuru gutyo ariko ntabwo nigeze mubona kugeza ubu. Maze guheba ku ijwi ry'Amerika naricaye ndatuza kuko nta handi nari nzi nashakishiriza. Nyuma nza gusurwa rero n'umushyitsi mu rugo mu kwezi kwashize ambaza amakuru y'uwo mwana tese nta muntu uraboneka uramenya aho aherereye. Ndamubwira nti ntaho narashakije nyine ndamubura nicara ndatuza. Nibwo yaje rero kundangira umuryango ijwi ry'umubyeyi utihebye. Nuko rama nimero zaho ndatelefona ko ari umuryango ushobora kumfasha tugafatanya tukaba twamushakisha nanone. Nuko rero ubwo twaravuganye bambwira umunsi nzaziraho ubu rero niwo munsi najeho kugira ngo dufatanye gushakisha ahari aho Imana igize itugiriye neza twazamubona. Murakoze. Urakoze. Watubwiye ko umwana wawe Bagirishya Credo mwaburaniye mu nkambi ya Bideka i Bukavu. Ya Bideka Ubukavu. None mukimara gutandukana nyuma yaho nta n'undi muntu wigeze akubwira ngo yamubonye hibunaka nibura bakaba baratandukaniye n'abahanaha nta yindi nkuru waba warigeze wumva ko bigeze bamubonaho? Izo nkuru zagiye zingeraho nkabaririza aho bambwiye nkagerageza kugerayo ariko nkagenda simubone. Hakaba bambwira bati yarahavuye nyine muri ayo mashyamba twari tukirimo kugendamo. Abambwira bati twaramubonye abandi bati yanyuze aha ariko mu by'ukuri ntabwo nabashije kumubona.
none uriya mwana urabona ko imyaka 14 hari umwana bamaze guca cyenge ni iki wamwibutsa niba kiriho kuko ashobora gukurikira iyi video cyangwa n'undi muntu akaba yayumva ni iki wamwibutsa kugira ngo yumve ko kuri mama we kukiriho Kupai ni jina wewe yaba raha na kavu kati umuriango anjena numu chiriho kirejeza kumi but. Na iki na mimi but sana uko tu chiriho tu racha ariho arijewe mama we mujambari anosiata aribashikiwe bagirisha Claudette na bagirisha Liliane bariho kandi turi kumwe tu racha atuye hahandi waruzi igacuriro turacya abaturanye nabo baracyahari hari kwa padiri wibuka hari haruguru haracyari umuturanye witwaga bitaga padiri hari haruguru yacu kwa kayibaze hari hirya yacu gato sentire ye hirya yacu gato hati hari hatuye sentire umuturanye nawe ni ukuvuga ngo umudamu we n'abana nabo baracyariho barahari ndibaza ko ibyo byose n'ikigo wigagamo cya Kacyiru ukiga primaire nacyo kiracyahari aho twasengeraga aho naho haracyahari twasengeraga muri ADPR icyo gihe Gasave nari ku ngubu ntabwo ariho gisengera hari urusengero ruri hafi yanjye nta bimenyetso umwana se yari afite by'umwihariko umubiri nibura kana wabitubwira yewe nta bimenyetso by'umwihariko yari afite ibisanzwe tugana ku musozo rero ni iki wabwira abakurikiye inkuru yawe wifuza ko bagufashamo icyo nabwira abashoboye gukurikirana iyo nkuru yanjye nuko nabasaba ko baramutse bumvise amakuru y'uwo mwana nabuze dore ko atakira umwana ubu n'umugabo bazagerageza kubimenyesha ijwi ry'umubyeyi utihebye kandi baba bagize neza Imana yabaha umugisha kuko ndababaye igihe cyose wabuze umuntu ntumenye ngo yarapfuye ntumenye ko ariho nyine ntureka kumushakisha ntureka guhora umutekereza kuko amushinguye nyine nukuraba barabikarangira ariko utamushinguye uhora nyine igihe cyose wumva uzamubona nkaba rero mfite ibyiringiro by'uko niba kiriho numva ngifite ibyiringiro by'uko nazamubona murakoze rero Imana ibahe umugisha urakoze cyane muje wa Maria Annunciata abakurikiye inkuru ya muje wa Maria Annunciata rero mwumvise ko ashakisha umwana we witwa Bagirishya Credo wari ufite imyaka 14 akaba papa we yaritwaga Byenda Deo bitaga bari bazi ku kazina ka Bidas uyu papa we rero Byenda Deo yakoraga mu kigo cya Croix Rouge cyakoreraga Kacyiru mama we muje wa Maria Annunciata we agakora mu kigo cyatunganyaga amaraso cyakoreraga mu bitaro bya CHK mu mujyi wa Kigali uyu Bagirishya Credo yari afite abavandimwe be bashikiwe babiri Bagirishya Liliane na Bagirishya Claudette
ubwo ndamwibutsa niba ahari cyangwa aramutse yumvise inkuru ko bashikibe bakiriho na mama we Mujya Maria Annonciata acyariho uretse papa we Deo Gracias witabye Imana bari bazi ku izina rya Bidas. Ndamwibutsa rero ko bari bafite abaturanyi, hari umuturanyi bitaga padiri n'undi witwa Kayibaze n'undi muturanyi bitaga Sentire. Ndamwibutsa ko basengeraga muri ADPR Gasave, mwibutsa ko yigaga mu kigo cy'amashuri cya Kacyiru. Abaye akiriho yahita byibuka nk'uko umubyeyi we yabivuze. Uyu Bagirisha Credo rero abakurikiye inkuru mwumvise ko yaburiye mu nkambi ya Bideka Ibukavu, ariho mama we amuherukira. Bo bakomeje berekeza ishyamba, bagera mu ishyamba rya Warikare, ariko we bamuherukira aho ngaho mu nkambi ya Bideka Ibukavu. Ubwo rero abumvise iyi nkuru, abakurikiye inkuru baramutse bamenye Bagirisha Credo, bamenyesha umuryango SMS bakoresheje nimero mureba imbere yanyu ariyo 0783 83 247 kandi baba mwaba mugize neza kuko ni ukudufasha. Uyu mubyeyi Mujya Maria Annonciata arababaye kuba atazi irengero ry'umwana we, n'uwo mwana we Bagirisha Credo naherereye nawe arababaye kuko atazi umuryango we aho uherereye. Mugerageze rero mudufashe, muduha amakuru ayo mushoboye kumenya kugira ngo dufatanye mu gushakisha uyu mwana waburiwe irengero. Murakoze.